turabigushimira. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibishimire. Amen. Haleluya. Shimye Imana kubw'itariki ya 12 ndimo gutwenga kandi ndimo gushima Imana mu buzima bwanjye ko ari Imana igira ikirema yamara kukirema akagikomeza. Narimo gutse mu mwanya kwakirana bari tubanje kwakira Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, tunakura ineza y'Imana, dukura iby'Imana yakoze ku buzima bwacu. Reka noneho tugere no mu mwanya wo kwakirana rusange. Amen. Adibiraha mu nzira ahekenya amabombo mashikare te mu nzira no mu rusengero, muzaze muturegere. Mwabitegereje namwe abitwa mwarenze abo muzabona barimo guhekenya cyangwa ariko yafunze inguni nande muzaze mumenyeshe uyu mugabo nubashire. Yego sibyo musimu babonye bose, noneho ubwo n'abatabonetse nabo nzababereka kuwa gatanu, sibyo? Ariko byagiye kuki umugaragara. Amen. Rero ubwo mbivuze iki mbamurika imbere y'abakristo banyu mwirirwa muririmbira amavuta yanyu barayemera baranayashyigikira, ariko na mwere imbuto zikwiye ibyo mugiye kuririmba uyu munsi ntibasigere babona mwateshutse. Ego ubwo abahawe igihe kugeza Imana umushumba yavuze nawe wavuga uzitwara nabi muri poromosiyo nabi ibyo uzamwihanira, kandi nimuhana bizaba bibi. azaba akebeje imbere y'iki yitorera n'abantu bababonye. Rero Imana ibaha umugisha. Ubwo mbakiye munini bivuga ngo turagushimye Imana. Amen. Nabandi nabo ndaje mbakire nababwiye ngo uyu munsi ni umunsi ugize iki udasanzwe. Rebe ukuntu mugiye gutanga umwaka muturirimbire. Murakoze.
soko y'ubugingo aho turimo turagushimira